abakurikiye igicaniro TV tubahaye ikaze karibu mu kiganiro ngiye kugirana na High Commission Johnston Businge uhagarariye u Rwanda mu gihugu cy'Ubwongereza nyakwa ambassador tubahaye ikaze ku gicaniro TV murakoze cyane igicaniro TV turi mu kwibuka ku nshuro ya 29 turimo turibuka genocide yakorewe abatutsi mu 1994 aha ngaha mu Bwongereza tugiye kubikora kuri uyu munsi nyakubahwa ambassador ndagira ngo ugire ubutumwa waharira abanyarwanda batuye muri iki gihugu cy'Ubwongereza murakoze cyane igicaniro TV nibyo koko turi mu kwibuka genocide yakorewe abatutsi mu 1994 ubu ni ku nshuro ya 29 twebwe mu Bwongereza tugiye kwibuka uyu munsi hano muri London twatumiye n'abandi benshi dutekereza ko haza kuza n'abandi badasanzwe baba muri London baturutse ahandi ubutumwa twaha abanyarwanda baba hano muri London baba mu Bwongereza inshuti zacu ziba hano mu Bwongereza nuko imyaka ishize 29 twibuka kandi tuzakomeza twibuka kuko kutibuka ni uguhurwaho ni uguha icyuho isubirwamo rya genocide isubirwamo by'ingengabitekerezo ya genocide isubirwamo by'amacakubiri uku kwibuka rero tugiye gukora nyine ni uko ku nshuro ya 29 kandi bizakomeza niko bigomba kuba niko amateka bidusaba kuko tutabikoze twaba duhembera twaba dutanze icyuho ubundi butumwa twaha inshuti zacu n'abanyarwanda baba hano mu Bwongereza ni ubutumwa bw'ubumwe bw'abanyarwanda buri mwaka guhera 1994 kugeza ubu ubumwe bw'abanyarwanda ubwiyunge bw'abanyarwanda burabarwa burasuzumwa burarebwa impamvu birebwa nuko genocide yakorewe abatutsi yakomotse mu macakubiri yakomotse mu irondabwoko yakomotse mu itotezwa ry'ubwoko irinda igera kuri genocide icyo gihe ubumwe bw'abanyarwanda ntibwarebwagaho cyane ntibwitabwagaho ahubwo icyitabwagaho cyane ni ivangura n'itotezwa ry'ubwoko tutsi bwari bwaragizwe ruvumwe icyo rero nabwira abanyarwanda baba hano mu Bwongereza ni inkuru y'ubumwe bw'abanyarwanda ko aho bugeze ni ahantu hashimishije cyane ngira ngo ibipimo biheruka byose birabushyira hejuru ya 93 ngira ngo ku ijana kandi ku bipimo bimwe na bimwe ngira ngo biri hejuru yaho cyane icyo rero gikwiye kuduha twese icyizere cy'uko inzira turimo ni inzira nziza ni inzira idasubira inyuma ni inzira yo kurandura icyatumye amacakubiri ivangura itotezwa na genocide yakorewe abatutsi bibaho ahubwo turi mu nzira y'ikizatuma u Rwanda rwacu n'ubu Rwanda rw'abanyarwanda kandi bagira ubumwe burambye ibyo bakora byose bakabikorera mu bumwe bwabo nk'abanyarwanda kambashimiye nyakubahwa ambassador ibi rero bibaye mu gihe hariho
abagipfobya genocide yakorewe abatutsi bibaye mu gihe hariho abakiyita andi mazina ndetse binabaye hariho abagihakana rwose ko iyo genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda yabaye ariko kandi nyakuba ambasada hariho nabarimo babiba urwango rukomeye ubona ko barimo bigisha urubyiruko kwangana ibintu bitagakwiye kuba biri hari ubu ngubu kuko ibyakoze ababyeyi babo ntago byagakwiye kujya mu rubyiruko none nyakubahwa ambasada nk'abanyarwanda batuye hano mu gihugu cy'Ubwongereza muratanga mpanuro ki muratanga nyigisho ki kuri abo banyarwanda ba hano mu Bwongereza kuri ibyo byose mvuze birimo bikorwa n'abantu ku cyiciro cy'uko nyine n'ubusanzwe kiba gihari nyuma ya genocide iba yabaye kiba kigomba kuzabaho kugira ngo base nabi protecting ariko twebwe nk'abanyarwanda hano muri UK ni iki mutubwira ni ihe mpanuro kuri ibyo byose birimo bikorwa ubu ngubu icyo umuntu yavuga nuko ngarutse gato kuri iyo mibare y'ubumwe n'ubwiyunge narindangije kuvugaho igaragara ipimwa iboneka icyo umuntu yavuga nuko iyo mibare ibivuze ko icyo cyiciro kindi kibiburwango kikiri mu macakubiri gihejejwe mateka y'ivangura kikiri mu moko icyo cyiciro kindi uko ya mibare zamuka y'ubumwe n'ubwiyunge icyo cyiciro kindi kirimo kirahera kiracika intege kandi ntabwo kizabaho iyo ni ubwo ni ubutumwa bwa mbere umuntu yatanga ubutumwa bwa kabiri nuko guhakana genocide buriya ni igice gikurikira genocide kuko hari abashakashatsi bagiye basobanura uburyo genocide itegurwa ikarinda ibaho bagenda bagaragaza inzira intambwe igice cyo guhakana genocide cyo kuyita andi mazina cyo kuyiyobya kugerageza kuyobya uburari kugerageza guhakana ibyaha kugerageza guhembera urwango ibyo byose ni bikubiye mu guhakana genocide bikubiye muri iyo ngenga bitekerezo abantu barimo kandi baba badashaka kuvamo kubirebana n'u Rwanda rero icyo navuga nuko imibare dufite igaragaza ko icyo cyiciro nta mbaraga gifite nta nubwo kizazamuka ngo cyongere gihinduke icyiciro cy'abanyarwanda gikomeye ntabwo gimbona bishoboka ariko icya kabiri nuko munyarwanda turi kumwe mu Bwongereza bamaso buri munsi fatanya n'abandi buri munsi haguruka urwanye ikintu cyose cyaba kikugaruza cyaba kigerageza cyaba cyototera ubumwe bwacu cyaba kishaka kugarura amacakubiri aho cyaba kiri hose uwo waba uri we wese utajya no kureba izindi indi myemerere waba ufite kuko ubumwe bw'abanyarwanda ntabwo bugira imyemerere nta dini nta bwoko nta politiki ubumwe bw'abanyarwanda ni ubumwe bw'abanyarwanda so wa munyarwanda we rero turi kumwe muri iki gihugu n'undi waba utwumva bamaso ikintu cyose cyaba kigusubiza mu kwitandukanya n'abandi mu guhimba amazina ya genocide yakorewe abatutsi ukayita andi mazina mu kuyihimbira icyayiteye mu guhembera urwango ni inzira itazaguhira kuko urareba indi mibare ababona ukuri abatera intambwe bagana mu bumwe bw'abanyarwanda bari hejuru ya 93% kandi siho bahoze byagiye bizamuka ukiri hariya rero ubu ni umuntu ujya mu bwihisho kuko ntabwo yabijyamo ku manywa y'ihangu twamuhagurukira twese ntabwo yabijyamo akoresheje abandi bantu twamuhagurukira twese turabibona ko hari ababigerageza bakabyandika hari ababigerageza bagakoresha
ibiganiro by'abashakashatsi arababikoresha bagakoresha inzira zitandukanye ariko abanyarwanda bemeye inzira y'ubumwe kandi niko konzira niyo nzira yagombye kuba ariyo nzira yacu iyo tutaza guterwamo amacakubiri abo banyarwanda barahari uyu munsi bari bahari ejo hashize bazaba bahari ejo hazaza kandi ku bwinshi kandi kwiyemeza kwinshi ubu ubibona wese yabibona mu nyandiko yabibona kuri kumbuga nkoranyambaga zose zishoboka yabibona kuri TV zitandukanye arimo arabona ko abanyarwanda twahagurukiye kurinda gusigasira ibyo twagezeho ubumwe buri ku isonga ntabwo rero ntekereza ko ababa bahembera urwango ababa bakiri mu macakubiri abatari mu murongo wo kuza kugaragara kubana n'abandi kwivanamo ibyo bakafata umurongo tukajyana icyo bazakora ni ukujya mu bwihisho bakajya mu bwihisho kandi mu bwihisho sintekereza ko hari icyo bibamarira kubujyamo abantu rero hano muri mu gihugu cy'Ubwongereza inama natanga umunyarwanda wese inshuti y'u Rwanda nahaguruke dufate inzira yacu twafashe tuyirimo inzira nziza inzira y'ubumwe bw'abanyarwanda inzira y'ubwiyunge bw'abanyarwanda inzira yo gushyira hamwe kw'abanyarwanda idufashije gutera imbere ku ntambwe isi yose ireba idufashije kugira igihe kirekire cyane imyaka 29 ejo bundi nyakubahwa minisitiri arabivuze mino bumwe imyaka 29 bwa mbere kuva mu bwigenge igihugu cy'igihugu kigira ubwigenge nibwo iyo myaka 29 ishize hataraba ubwicanyi mu gihugu cyacu icyo ni ikintu gikomeye abantu bose bakibone kuko iyi nzira turimo ni inzira igaragaza umusaruro ni inzira igaragaza aho igihugu kigana ntabwo rero uzashaka kugisubiza aho cyavuye inama namugira nuko bivamo nta mahirwe yabigiriramo ntayo mbona nta nsinzi yabyo akwiriye kubivamo nyakubahwa ambasada nta na rimwe umuntu ashobora kuvuga jenoside yakorewe abatutsi utavuze ubutwari bw'inkotanyi utavuze uburyo ingabo zari za FPR inkotanyi izo ngabo zari za RPA zari ziyobowe na nyakubahwa perezida wa repubulika Paul Kagame mu kugira ngo zibashe guhagarika iyo jenoside aho amahanga yose yareberaga nyakubahwa ambasada kuva icyo gihe habayeho iterambere rikomeye kandi ryihuta habayeho gushyiraho inzego za leta mu buryo bwihuse habayeho gushakisha ukuntu umuturarwanda atera imbere habayeho kugira ngo umunyarwanda esperance devine kuvuga ngo uko ashobora kuzaramba nabyo byiyongere harebwe buri kintu cyose habaho za mituwere habaho amashuri ashyirwa kubusa hajyaho uburyo bwo kuvurwa bakoze rwose organization nziza y'abaturage noneho igihugu cy'u Rwanda uretse na infrastructure zigaragara aho bavuga bati igihugu cy'u Rwanda nicyo gihugu gifite isuku ikomeye muri Afrika sinzi niba no ku isi batagira umwanya tuzaho hanyuma nyuma yaho igihugu cyari kizwi nk'abicanyi ubu ngubu nicyo gihugu kitabazwa kugira ngo bavuge bati ni murebe ukuntu mwadufasha muri security muri iki gihugu iki n'iki u Rwanda ingabo ziri mu bihugu bitandukanye igihugu cy'u Rwanda kiragendwa turetse abakerarugendo baza kubera ubwiza n'ibitatse u Rwanda ariko hari n'abaza kubera ko aho hantu hashobora gutanga serivisi zikomeye twagiye tubona inama zikomeye zahabereye ese nyakubahwa ambasada ibanga uburyo abayirihe
cyo ni ikibazo kirekire ariko reka mpere ruhande abanyarwanda kuva kera na kare bari umunyarwanda umwe u Rwanda rwari icyo mu cyongereza bita a nation wenda ikinyarwanda akita igihugu kuva kera na kare amacakubiri yarabibwe araza arabibwa mu bana b'abanyarwanda arabagarwa arakura yera imbuto izo mbuto zitwa genocide yakorewe abatutsi mu 1994 mbere y'icyo gihe genocide yaragerejwe inshuro nyinshi muri za 59 muri za 63 muri za 65 muri za 73 hari ibice byinshi genocide yagigerageza igeragezwa abanyarwanda bicwa muri za 92 ariko icyo nshaka kuvuga nuko amacakubiri mu banyarwanda ntabwo ari gakondo ntabwo ari kamere icyo ni ikintu kimwe nagira ngo mvuge ibanga rero nuko FPR inkotanyi icyo kintu yarakizirikanye kandi yiyemeza guhangana nacyo yiyemeza kugaragariza abanyarwanda ko amacakubiri atari gakondo yabo atari umurage barazwe n'Imana atabarimo iyo witegereje ibigize sosiyete y'abantu ndavuga nk'ururimi ndavuga nk'imico ndavuga nk'imiziro ndavuga nka y'amoko manini y'abagahe abashambo n'abandi ibyo byose abanyarwanda babihuriraho abazi rero kureba abantu uburyo abantu babaho muri sosiyete z'abantu ntabwo basanga imbuto z'amacakubiri mu banyarwanda ahubwo basangamo imbuto z'ubumwe bazibonamo buri gihe ibanga rero ryabaye irihe ibanga ryabaye ko FPR inkotanyi yazirikanye ubwo bumwe yiyemeza kubuharanira irabuharanira kugeza amagingo aya ibyo ureba byose urangije kuvuga iterambere ry'ubukungu iterambere ry'imibereho y'abantu kuzamuka kw'imyaka umuntu ashobora kubaho amashuri uvuze ikoranabuhanga uvuze n'ibindi byinshi bigiye biranga iki gihugu cyacu mu nzira y'iterambere ubufatanye n'amahanga kujya gushakira abandi umutekano ibyo byose aho birimo bihera umunyarwanda wese ubibona aho ibanze naho ngaho FPR inkotanyi iyobowe na nyakubahwa perezida wa repubulika Paul Kagame ya zirikanye ubumwe bw'abanyarwanda yiyemeza kubuharanira kandi ibugeraho bya bipimo navugaga niba bitarabije 100% ariko nibuka aho tuvuye kuri zero muri 94 ngira ngo twari kuri zero aho umuntu yabyukaga mu nzu ye akajya kumuturanyi we bahanye inka n'abageni akamwica ubu ngubu aho tugeze ni 90% n'ibindi ku ijana birenga 93% ni ukuvuga ngo bwa buzima bw'abanyarwanda ya mibereho y'abanyarwanda n'imibanire y'abanyarwanda ya mbere y'ibibwa ry'amacakubiri yatangiye kugaragara ku buryo burenze 93%. Icyo rero kandi kuri buri munyarwanda wese kuri buri cyiciro cyose cy'abanyarwanda guhera hejuru kugera hasi si umukene si umukire si uwize si utize si uri mu idini si utaririmo buri munyarwanda wese ubumwe buramureba kandi bwaramurebye
icyo rero turimo gusarura ubu ngubu ni umusaruro uva mu kubaka ubumwe bw'abanyarwanda. Ibanga rero ryabaye ubuyobozi, ryabaye kumenya icyo abanyarwanda batakaje kikabashora muri jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 no kukirandura. Mu kukirandura rero ni ukukiranduza ubumwe, ni ukukiranduza inzira y'amajyambere, kandi iyo nzira y'amajyambere n'ubumwe bifitanye isano ikomeye cyane, kuko ubumwe butariho iyo nzira y'amajyambere ntabwo ariyo tuba turimo. Tuba turi mu nzira ihanganye irwana ikiri mu macakubiri. Ubumwe rero nibwo butuma habaho fondasiyo y'ibindi byose. Ibyo byose rero wavugaga aho byubakiye, umusingi byubakiyeho ni ubumwe bw'abanyarwanda. So jyewe ntekereza ko ibanga ryabaye ubuyobozi bwiza, ryabaye gushishoza no kumenya icyateye amacakubiri, kukirandura, tukakiranduza ubumwe bw'abanyarwanda, iyo nzira tukayikomeza, nta gusigara inyuma, nta kugenda buhoro, nta kuyishidikanyaho, kuko tuyizi, tuzi ko ariyo nzira abanyarwanda dukeneye twese. Kugeza amagingo ya rero aho igihugu cyacu kigeze, ngira ngo nyiramaso yerekwa bike, uyu ni umusaruro w'ubuyobozi bwiza, ni umusaruro wo gushishoza bakamenya ikibazo, ni umusaruro wo kurandura amacakubiri, ni umusaruro wo kuyaranduza ubumwe bw'abanyarwanda. Ibi byose rero niho byubakiye, niko ngiye natanga igitekerezo. Ndagira ngo mbashimire nyakubaha ambasada. Tujya ku musozo, abanyarwanda batuye mu gihugu cy'Ubwongereza mwababwira iki mu gufatanya n'abandi banyarwanda bose mu buryo bwo gusigasira ibyagezwe? Abanyarwanda batuye mu gihugu cy'Ubwongereza, icyambere ndabashimira. Ubu ngubu ndangije umwaka ndi ambasaderi w'igihugu cyacu muri iki gihugu cy'Ubwongereza. Abanyarwanda benshi ndakeka ko nabagezeho, hariho wenda abo ntarageraho, nzagenda buhoro buhoro tubageraho bose, kuko turabyifuza kandi tuzabikora. Ikindi mbashimira ni aho ngiye hose, aho bagenzi banjye bagiye, aho communities ziri, abo tuvugana umunsi ku munsi, abo tugirana inama zaba zimbona nkubone cyangwa dukoresheje yakure, ikintu cy'ubumwe ndacyumva, ndakibona, kiragaragara. Ikintu cy'ubumwe bw'abanyarwanda muri iki gihugu cy'Ubwongereza kiragaragara rwose, ndacyishimira rero cyane. Ndakeka ko n'ahandi hatari ahangaha kirahari ku buryo bukomeye, kuko turakurikira ku biganiro, turakurikira Karirima, turakurikira Rutsobe, turakurikira amateleviziyo menshi atandukanye, turakurikira cyane, turishimye cyane, kuko ubu ngubu nta wadusubiza inyuma ngo bizamuhire, ntabwo twamwemerera, ntabwo byashoboka. Ubutumwa rero natanga uyu munsi ni uko abashoboye kuza turishimye kubana nabo, twibuke, ariko tumenye ibintu bibiri. Tumenye aho tuvuye, ko aho ari habi, twavuye mu macakubiri akomeye cyane. Iyi ntambwe duteye ikwiye kuba intambwe idasubira inyuma. Icyatuma ari intambwe idasubira inyuma ni ukujya twibuka aho twavuye. Iyo point rwose abantu tujye tuyizirikana, kujya twibuka aho twavuye bijye bituma tumenya ngo intambwe dutera umunsi ku munsi ni intambwe idasubira inyuma, nta na busa ikwiye gusubira inyuma. Icya kabiri, abantu bari mu mahanga bagira abana baba barakuriye muri ayo mahanga b'abanyarwanda, duhura kenshi iyo twahuye n'abanyarwanda, ndabatuma ku rubyiruko. Urubyiruko ni rwo Rwanda rw'ejo. Urubyiruko rugomba gutozwa
u Rwanda rukayoboka u Rwanda rugakunda u Rwanda rukumva u Rwanda rukumva aya mateka tuba tuvuga rukayamenya kandi rukayasobanura mu buryo bwose bushoboka. Nzi ko mu miryango babakora uko bashoboye kugira ngo abana babo babimenye babimenyere, abandi babishoboye babona umwanya hagati mu biruhuko barabohereza mu Rwanda bakajya gusura igihugu cyabo cya gakondo. Ibyo byose turabibona, turabishyigikiye kandi turabishima. Ariko ikintu cy'ubumwe bw'Abanyarwanda tugomba kugitoza abadukomokaho nabo bakagitoza ababakomokaho n'abandi bakagitoza ababakomokaho, kuko gikwiye kuba umurunga w'ibihe byose. Nagira ngo rero iyo ubwo butumwa bubiri mbari bwo ntanga kuri uyu munsi tujya kwibuka abo twibuka, turabasubiza agaciro gakomeye cyane. Abo twibuka ni abantu batagombaga kwicwa kuri buriya buryo, ni abantu batagombaga kwicwa na busa, ariko ko duhaguruka buri mwaka tukabibuka tubasubiza ubuzima tubana nabo, ntabwo biba bikiri wa munsi cyangwa kwa kwezi cyangwa ya minsi ijana cyangwa ya tariki tugiye kwibukiraho, ahubwo biba bihindutse iteka ryose. Ni ukuvuga ko tuba tubasubije ubuzima bwabo, tuba tubabwiye ngo ntimwazimye kuko turahari kandi ntaho muzajya kuko u Rwanda ntaho ruzajya. Ubwo nibwo butumwa ngira ngo ubundi natanga. Ndabashimiye cyane nyakubahwa ambasada, hanyuma mwebwe mukurikiye igicaniro TV, namwe ndagira ngo mbashimire cyane, mbonereho kubasaba gukora subscribe, mukora like and share, hanyuma ibiganiro byacu bizajya bibageraho vuba na bwangu. Murakoze.